Ariko niyeho no kukumenyesha yuko ubu ngubu nazamutse mu ntera, mfite promotion, hari projet ngiye kuyobora. Gusa sinzaguha akazi, ubyihanganire, ariko Oya, nta ntabwo kibazo. Imana ntabwo yamuremye. nzagutera ikibazo n'igikomere icyo ari cyo cyose. Imana yamuremye Mami. imufitiye umugambi. Nawe nk'uko Imana yakwitayeho, uyu nguyu nawe, kubera ko amaze kuwutekerezaho, ibyamubayeho byose nawe ntabwo yari we, ariko yamaze gufata umugambi yuko atagomba kwiyahura. Aba ateye iki abandi agahinda, nta nubwo ari nayo solution y'ikibazo. Uri kubyumva? Oya, nitekerezeho. Njye nafashe umwanya uhagije, narakubabariye pe, narakubabariye aho ndeba n'imbere hanjye n'imbere h'abandi bavandimwe n'inshuti n'umuryango. Ubwo ibindi bisigaye nawe ni agapira ugakine, ikizavamo ubwo uzatubwira. Oya, nta Komeza kibazo. ugire amahoro, ugubwe neza. Komeza, nta kibazo. Mami, nabavuze nabi? Oya, uvuze neza cyane. Chérie. Ndagusanga mu rugo, nta kibazo. Maze ukomeze wihangane, ukomere. Genda, araje. Urebye mu rugo ndaje. Reba hano, reba, uramenye nkuze cyangwa ngo utekereze biriya bintu. Ndimo kujya gutekereza kumva mbayeho, ariko wumva ibisonga ni byinshi. Ibisonga bishobora kuza kuko ukabona ni byinshi, ariko komera. Ikindi cya kabiri, reba imbere hawe. Ntabwo nabasha kubaho kuri iyi nshuro. Ndimo kubona uwo twagiye kubana arimo gutera imbere, ngende gupfa nabi. None ibuka cyagihe nawe yari ameze nabi, sinamufashije ubwa mbere ku mugozi, ubwa kabiri yafashe ikinini cy'imbeba, yamaze kukiva, abona ibintu byose byamurangiriyeho. Urumva? Hanyuma urabona ko atitekerejeho, urabona ukuntu abaye. Nawe itekerezeho, ejo Imana iraguhindurira amateka, ntabwo uguweho n'isi. Urumva? Kandi ikindi cya kabiri, kwiyahura ntabwo ariyo solution y'ikibazo, ahubwo uba uteye iki abantu agahinda muri rusange bose. Umuryango wawe urababaje, abavandimwe, inshuti n'igihugu reka. None se ubu ubwo ntabwo nabababaza ameze gutya? Oya, niyo wababaza ni ibintu biza bigahita, ariko ukabikira, ugakomera, ugashikama. Ibibazo byigutsikamira, ahubwo wowe bitsikamire. Urumva? Reka ngerageze ndebe. Ahubwo wowe turi kwa muganga kwipimisha. Nagiye, ariko nyine urumva niyo bambwiye ko ahumeka mba numva nkeneye ko bambwira ko atagihumeka. Oya, ahubwo uhita uvuga uti: "Mwana wanjye, komera, nanjye niho kugira ngo nkurinde, niho kugira ngo kiriya kibazo gitsikamire, niho kugira ngo kiriya kibazo cyo kuntsikamira." Sibyo? Urumva? Reka ngerageze ndebe. Rwose gerageza urebe, sibyo? Bizakunda. Bizakunda, humura. Urakoze. Ntabwo isi ikuvuyeho. Urumva?